Aro. Chéri, uraza ryari ngo tujye hahandi? Ngo byahindutse kubera ikiza? Nta mwanya ufite? Hasi ubwo chéri, reba namaze no kwitegura, gusa ubwo waba unkoze ibiki? Mbega abasore b'iki gihe! None nta ndongora? Kandi ibiryo byaragabanutse, ikiro cy'ibirayi ni 440, mbega wowe! Ubu nagutegereje rwose, no kwitegura narangije, ni wowe ndindiriye ngo uze tugende. Hoya genda, ngo wabivuyemo, ngo inzu ngo zirahenze. Ibyo se kandi ni ibiki? Hoya rwose njye ntago mbyumva, niteguye, reba igihe nahereye ndi kukurindira, ahubwo si ubwo wowe Yesu we, nizere ko uri kumbeshya. Ngo data bukwe ntago yakwemera gushyingira umukobwa ngo nkanjye, ariko se wabaye uti? Maze niteza n'igitambaro, yewe mana yanjye! Ariko ntawe uzabagabo muri imari, urumva nyine, urumva nazajya njya gufurira abaturanyi imyenda, nkajya no kubagara ibishyimbo n'amasaka, maze ubundi ngahaha, nawe ukishyura inzu, maze ntago twabana se ubwo? Yego ko mana, si ubundi wowe wumva amakuru? Ntago ujya wumva amakuru? Ntago uzi ngo ibiribwa byagabanutse? Yego ko mana, ese ubwo bahera? Ibiribwa byagabanutse rwose, ibiciro byose byagiye hasi. Yego mawe, none se ubwo ukuntu nanze wa muhungu wo kwa Kanyandekwe, none nawe urashaka kunyisubirana? Oya da! Yego ko mana, ubwo se ubwo urumva byaba ari ibiki? Ahubwo ndakurindiririye ku muhanda hahandi wambwiye. Yego ko mana, ngo nizinduye, ubusa nisangaye. Ahubwo banguka tugende. Ngo nta nubwo uhari? None se urihe ngo mpagusange? Mu Kimiteja nahagana he? None ndatega umunyonzi, ngiye gufata igare rihangeze se mawe, cyangwa ndaza ndi kwiruka? Ariko none ibyo ni ibiki uri kumbwira? None bagiye gusoroma imiteja? Ngo kubagara ibishyimbo? None iyo ubibagara undi munsi? Uyu munsi wari wabaye ko turi bujye iwanyu? Yewe mana! Aha! Ubwo uzi? Ndabona ndi busubire kwa Kanyandekwe, nta kundi. Ubwo se yego ko ubwo si ibiribwa byongeye kuzamuka, ntara urabona ibiribwa byakongera kuzamuka ntararongorwa nkaba nkibonye umugabo? Reka dawe, ndafata aho bari kunyemera, ndumva wowe uri kumbeshya. Ngo ngende? Ndagenda da, none nobigenza nte? None nobigenza nte? Ubuse niba uri kumbwira ngo ntabwo ushoboye kuntunga, ikiro cy'ibirayi kiri kuri 440, none uzanshaka cyageze kuri 600. Aha! None se ubwo ukoze iki? Genda umva ibintu bitoroshye dawe, ntabwo byoroshye. Yewe nta kundi, reka nshake ukundi kuntu undi bwabigenza. None se ejo uzaba wavuye mu Kimiteja aho ngaho? None turamara ukwezi kose tudahashye rero? Aha, yewe ndabona ubuzima bwo mu cyaro nta mugabo bunaniye, reka nigire i Kigali njye gushaka aho nabona akazi ko mu rugo, ndabona ibintu bigoye. None ubwo ntabwo wakumva ko nazajya nkora ibiraka ngahingira amafaranga, maze ubundi tukabana? None njye ko icyo nshaka ari umugabo, hari ubwo nshaka imitungo? None se njye uzantunga nzaba ndi ikimuga? Higo nyine ni ugufatanya nyine. None se ubwo niba ubyanze urabona naguma muri kino cyaro, ko nari naragumye mu cyaro ngutegereje nkaba mbona uri kunyisubirana? Ewe nta kundi, ngo nihangane ngo ejo uzansubiza. Nta kibazo, ngaho reka ntegereze ejo, nta kundi. Ubu se reka nze niyambare ino myenda ntarayanduza, nayo nari nayitiye Korodina wo kwa Nyirakamana. Ubwo ngubwo nyanduje ejo sinazabona icyo nambara. Sawa rero, ubwo ngubwo nyine, ubwo ngubwo na ejo ndizindura nyine mpagaze hahandi wambwiye uzansanga tugahita tugenda. Sawa chérie, sawa.